Ndavuga Erike yaragiye ati nayikoye Lidiya, naba ndi i Kigali ndakaburwagiza umugabo. Icyaminka cyamena, icyaminka cyajyana, ndazikunda mwabonye rwigigi rwamagaje nkomo y'inyagahuzi n'iy'amagerage yongera inamagaze amazi akazayigera mu nda ye. Inzovu nyamurindi ntizumva umugongo, kirazira cyo mwizo hano Imana ndetse n'umwami yashima ikigeretse kuri icyo, yubaha Imana. Eric, aka ni akamarayika kaguhumuriza, ni akarabo k'amaribori, ni impinga itagira icyanzu, icyemezo cy'urukundo, umuriro utamurunguruka rego n'uwawe, ni nyir'uburanga butageruye. Urakoze ukagira Imana, ndagukunda cyane mu gitaramo, ndagushimira nubwo ntibibashimira mu iriro. Hari akaririmbo Lidiya yakundaga cyane, reka nkaririmbe incungura nkoresheje igihe neza. Nihoreze umutako watanazwe n'Imana, yamuremye uko ishaka, yamutatse urukundo. Rede yutatse ubwiza, muhoza w'ababyeyi, teta sutera imbabazi, ngwino w'ingingo nziza. Ihirwe ry'abagukunda, ese humure ryaho utayiha, itaba ritemba ituze, mbese ninga itaha impundu. Hahirwa Erike wawe, uko ifitiye iteka, urusanganwa isanganiwe, ngwino w'ingingo nziza. Aragukunda cyane. Ese nagumye kureba ubu buranga butageruye, ariko ntacyo nshyizemo kariya kugira ngo twikomereze, dutange inkuru tuvuga amazina yazo gusayuka, ariko tudasandaguza ibyo dusanze. Ndetse twakwanze amazina yazo. Iyo nitwara icumu ry'impangare ku mugongo, rukoze yigize haraganenze uganigo bijya abanyaminiho, nibwo niyo murenze ikino hejuru nk'uko myanzu gabitarwa ibyo zisomye zirabana ngo zatangiye kugira ambazi yanditse mu kanyira mu kumwe kurundo sigati bya sinjya menya amazina yazo naho yaturutse. Niko buke buke no kukorerwa nyakayaga, maze ziramucya ndazisiragiza, maze ziramucya ndazisiragiza, rutiganda abasomyi b'imanzi uko zishaka. Iyo zizihe n'amaribori isizana ku mubiri ujya gusa na zahabu, iyo ntitaraboneka bayita impakabarasi, zikamenya agagwana inka z'inyanzi zo zageze kure zishaka umunyukayo, maze imanzi yavuze ati rusigaye si ishyanga mutewe, maze rwabyibare ati kora imbere kuri, maze igihe ntazihanze amaso, umugera ati zirananiye, rwabwira ati zireka zigende nsanzwe nzizi niko zabaye, zikaba ibara ry'imbara urugero itimba nyuma mu bishya by'intwari z'imihigo. Mubyeyi nyakugira Imana, nimwakira inkoyo y'inka harimo umushishiro n'umuhoro, akabona umucaca utuma inka zidacika mu muryango, maze tugora ducyura ibirori nk'ibi. Ese kumpaye ibidasa, ndagushimira nubwo ntibashimira mwiriwe, ndabivanga bigira icyo bibyara n'ibinabyara umukororombya bikarwanira mu nda, ndabisohora inzira yabyo ni imwe. Mubyeyi, vuga ijambo rimwe, roho yanjye uzi ko ikize. Urukundo ntirugurwa kandi ntirujya rugurirwa, uretse umutima ubyigenera. Ayayaridiye ko wantwaye umutima.